kuhinduka uzongera kungaruka imbere uzongera kungaruka imbere wowe none se nkugaruka imbere nkureka tuvugisha ukuri nk'ubu uyu nguyu namutwaye iki mana yanjye nicujije n'icyatumye aho gumurana ntabyo aha nima yaricujije n'icyatumye ahura nanjye none yanyikururaga aho nyikururaho anyikururaho mu biki suko namuryohereje akaba ari kunca ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze bakurikiye kwisanga TV uyu munsi hari umuntu utubwiye ngo Fisi ari ahantu hamwe n'umukobwa mu minsi yashize baherutse gufatana ari mu gitanda umukobwa bita Delphine umukunzi wa Fisi yabasanzwe ari hamwe mu gitanda nuko bigeze nyuma Fisi asaba Delphine imbabazi amubwira ko atazongera kumuca inyuma ariko hari umuntu utubwiye ahantu bari turagiye kuko tusanga bari kumwe Jojo ndetse na Fisi bagiye kuryoshya ahantu bari kumwe gusa Delphine ntago abizi amakuru twari turi kumva nuko ngo Delphine yagiye imusanze twagize gutya turabegera turaganira nubwo twabyatugoye kugira ngo bemere ko tuganira ariko twabaganirije reka tumenye impamvu nyine basohokanye kandi mu minsi yashize bari babafashe hamwe baci Fisi yaciye inyuma umukunzi we Delphine reka duhere kuri Jojo tumubaze Jojo Fisi yaguhamagaye yari nguze kumwe ariko kukubwira ngo uze kumwerekeza kwa muganga yamuhamagaye nka saa sita aravuga uti uze kumwerekeza kwa muganga yakubwiye ko arwaye iki se arwaye iki se byahehe ntango arwaye yarashaka ko mwijyanira se yashaka ko twisohoka ye buriya rero reka nkubwire Jojo nakazajya abeshya ye niba navuze ngo ngeje kwivuza akaguru nyine nakaguru uyara kandi yewe niyo mpamvu munanga abantu barindagiye ariko Jojo bari kuvugisha ukuri Jojo bigaragara bari kuvugisha ukuri ukuri se kuwe hata Jojo yakubwiye ngo urwaye nakubwiye ngo umerekeze kwa muganga reka genda abantu avugisha ukuri nese ona nurabona ndi kubeshya kwa muganga se baba baryamanyeho kandi ntanubwo yigeze arebana na docteur cyane rwose arabeye kubera nari merewe nabi mfite isereri niyo mpamvu naringize gute namubwiye ngo ko naje ukanyirukaho mwiruka none se ko narimaze koroherwa urumva maze kumera neza kubera ibaze ko yagiye ntari kwa muganga hano yari umuntu urwaye akagaragara ashobora kwirukanka urebye ukuntu yiruseho hatwumva reba aho kumvugisha nangiye kugira iminwa kugu kandi ubone mwebwe ubundi mwesinzi n'ahantu mamuge basekere bote kavuna muhere arimo araseka ese winuka rata jojo ese nimba watabigetse nimba nagusabye serivisi urambeshera noneho kubitangazamakuru kugira ngo Delphine aduserere kubera urwaye byonyine ariko kwa makuru umuntu akemera ko urwaye ese nimba narimaze koroherwa rata jojo rata wewe impamvu wenda bayanaguhamagaye ukemera kumwitaba uramukunda njye ndamukunda ariko njye mbona mbese ese fi wakunda Jojo njye mfite umugore mfite umugore Delphine none se Jojo ni iki cyawe Jojo ni inshuti yanjye nyine bisanzwe none se ko nigeze kubona muri kwiyakabyiza ukuntu mbese kwiyakabyiza bivuze ko mukundana ese ko Delphine aba hari kweki we abatari we warebye twumvikane iyi modoka igize ikibazo bajya kuyireviza urumva iki kibazo cy'amavuta ya moteri ya modoka bajya kuyireviza urukumva nanjye nanagize ikibazo njya kwirevizivisha nimba ari ukwirevizivisha nimba ari ukugira gute urumva none si bwo kwirevizivisha nimba ari ukwirevizivisha n'umugore wawe bihuriye he ntuzangaruke imbere nimba ari ibyo mbona sindeba ko bwese ntuzamugaruka imbere ukamureba nawe imbere ubwo arandebye abanjye ndi imodoka umugize imodoka kandi Jojo aragukunda pe sabivuze imbere ya kamera kuba nkunda none se wowe wabuze umuntu ko agukunda ahubwo ikibazo arimo arashaka kunteranya na Delphine ntabwo ari uguteranya ahubwo ni uko agukunda ni uko ubundi Delphine njye nawe twari dufitanye ubukwe urumva
bigenda gute hanyuma arangije ngo arabwica yego none nuba aracyari gushaka kubwica nabi gize mu ruhari se uruhe ruhari se yego singo se no se tuvuga ko icyo gihari ari jojo waguhamagaye cyane wowe wamuhamagaye ngo mubonane ari jojo mama none se uyobe yuko rega reka nkubwire kera nyiri umwana nigeze ku nigera story za kera se buriya zuge batubi nyiranye kukubwiye ibintu bihwanye n'ibya jojo sibyo kera nyiri umwana nigeze kujya ahantu sibyo none ongeza ahantu muri urwo rugo turaganira n'umwana waho ndangije nditahira nitahe ngiye kubona mbona yankurikiye urumva aza mu rugo nyine dukora akazi arangije nyina araza aramfata arankubita papa aramubaza ati wajyaga kunkubitira umuhungu ni yigeza ajya kukurura nyirashyano wawe ngo amuzane urumva none uyu nguyu ngiye namukuruye cyangwa yarankuruye vugisha ukuri inamagaye undi se ninde ajya oya busuze bivugura kureba jojo bivugura kureba jojo bitari kumureka reka tayi no kundeba kwanza ibyo bakubajije kureba se bihuriye n'ikibazo bari kumbaza amasoni yanamwisha ubwo ndee yengira isoni umuntu w'umugabo ariko zigira bari kukubaza ibyo bari kubaza bari byisubiza n'indahamagaye undi ariko ubundi ubanza waranyibagiwe atwaye turi ndari wahakodesheje ninde kuhakodesha ni ukugira ngo ndangize umurimo wanjyanye iyo umusirikare agiye ku rugamba akora imirimo yose akayirangiza ubundi agataha kandi yagiye ku rugamba abanza agasasira urugamba noneho agatunganya neza byose ibimushinzwe nayarangiza agataha rose njye nari kugenda nkajya wowe wajya kurya inyama urumva noneho nubanze kuziteka uvugisha ukuri wazigera imbisi se kandi uri umuntu keretse uri inyamaswa nanjye narabanje ndagira ntanga amafaranga ahantu nyine twari tugiye kugira kurasanira none se ikindi se ni bwa mbere narakwere nzi kuzahinduka none urongera nyihinduka uzongera kungaruka imbere uzongera kungaruka imbere wowe none se nkugaruka imbere nkureka tuvugisha ukuri nk'ubu uyu nguyu namutwaye iki kuvuga ngo njyewe nawe tuzazanye kwa muganga ahubwo we yarangiza agahita anyihinduka ngo njyewe none se ngo abantu ngo bazanye kwa muganga ngo baryamanaho se ngenge ko nakubwiye ati wari uri kumfasha kugira ngo isereri nshiremo urumva none nje kwa muganga abantu bose bari kubibona ko jojo ari wari unaryamye se weho wicaye kandi narimbyutse taryamaho kugira kubera ko yarabavuye shade rifina kumusobanurira ko biri bugorane kubera yarabonye nuza kamera ahita avuga ati byanze bikunze ati reka twike n'ubundi hahire rimwe ko jojo yari nagukunde rega abi kigali twarababonye barakubonye ubwo uzongera kumuhamagara ngo vayo ngo ndagushaka ntago bibaho ntago yangaruka imbere njyewe mugaruka imbere none se gusaba ubufasha ngo uzujyane umuntu utware umuntu kwa muganga urabizi ubundi iyo umuntu y'umurwayi yarwaye ntago yijyana sibyo ibyo ni ibintu birenze ku buryo wowe wahita uhimba inkuru ngo fisi ngo ahubwo arashaka kuntiranya none se reka nkubaze mbere hose wahamagaraga jojo uri kumubwira ngo jojo twahora ntabwo wambwiraga waravangaga ngo mukunda jojo ubwe yaranyihamagariraga hari n'igihe urumva hari n'igihe yabaga afite amafaranga nk'ibihumbi ijana akambwira ati fisi ati bimeze gute sinisawa ngwino nkubwire nkaza nagiwe noneho najya ari we agahita areba mu ikofi ngo ati ngo ndabona n'amafaranga ufite ngo agahita afata bya bihumbi senkani nimba yari afite ijana agahita yigumanira senkani agahita afata senkani agahita yakubita mu ikofi yakubita mu ikofi hanyuma agahita nyine tugahita tujyana nk'ahantu tugatembera urumva tukanywa nk'utwo kunywa twarangiza tukawenda tukanarya hanyuma tugahita tugenda urumva noneho urumva ari kunyiguraho amafaranga ntigeze musaba urumva nase nimba ari njye umukunda kubera iki yaje
ukiyaje nese rata mubaze kaze tubaze jojo rata jojo ibyo avuze arakubeshe arabeshe cyane ahubwo ubwo ngubwe imbere hose kiraho none urumva ninjye bigeretse nese ubundi imbere hose ninde wajyaga gutangira hamagara undi niwe wabwo watangiye yebaba we ngara bihaka wallahi ya allah yebaba we abuzikwahiye awuranye ninde wajyaga kumuye we ya allah nyagasana kworohereza nakubabarire nanyi mvera ngiye nkwa nibyo bihumbi ngo 50 hari byo yigeze umuhereza jojo ngiye mbimuha wese yabima yo kujya wange mbimuhe Jengo amafaranga. Jengo amafaranga yanjye yikiye kugukwaho yo kugira gute. Regura nkunda. Yego. Usho sinyikuru n'uyi n'amanyikuru. None aracakuneranya na Delphine. Kandi nge simukunda, nge nikundira Delphine. None se byibuze yuza wenyine cyangwa ashaka nkundi muntu igayo inshuti yawe. Akari guherekeza ntuhamagare Jojo. Eh? Kutarebye undi muntu ukeza ugahamagara. Inshuti wawe. Eh. Ari habaye. Guherekeza utari Jojo. Ngo yo nshaka undi mushuti wanjye ngo amerekeze atari Jojo. Nahisemo deva na Jojo nawe ntabwo yagushoberere gufite ibiro byinshi. Bishaka nkundi mujama we. Nkumbwiza ukuri. Utuniga tugendana twose. Ni inzingo tungana nawe. Nanye se nduruzingo. None so nsuru ruzingo urabona utari mutoya. Ntabwo ari ukugusuzugura. Uvuze ko nyirurugo yapfuye si ubupfu si uwo mwishe. Urumva? Urukumva? None uyu nijeje. Afite imbaraga. Arabyibushye. Imbaraga. Tuyeho nta n'ikibazo yagira. Yeah. Ariko wowe nkwituyeho amagufwa yavunagurika. Ariko rwose. None njye utagira ikibazo. Kuri iki ngira ngo. Jojo rata washobora guterura Fisi. Ara aguye hasi. Kareka sinamubasha. Nge sambwe yambasha akabara gusa. Ariko nk'abantu bamanika sibyo? Tuvugisha ukuri. Urabona witegereje wowe uzi Delphine. Sibyo? Uzi uyu nguyu uramunzi Jojo. Sibyo? Urabona naza kwirwa nirukanka inyuma ya Jojo size Delphine. Vugisha ukuri. Nese kutagiye kumwiruka inyuma ngaza muherekeye. None ninde cyuki kurusha wundi. Ninde cyuki? Ni Delphine. Yego. Singaho barakwigaritse Jojo. Saranyigaritse ariko buri buta. Ntagazongera kumbona. Buramba mubonye ariko. Ntagabize urandeba se undebe iki? Ahubwo se nye urande ahubwo nge nuni ijisho rya nirina nanje. Urumva? Koko. Asubundi reka tuganire. Katuganire. Kiragihe. Kiragiye mwarimo kwihakabyizi Delphine abaguyeho mwabisoje cyangwa yabaguyeho n'umundi ntamwe rimwagize yewe yewe urumva yewe nari ndangije ibyo nari ndimo ahubwo Delphine yaje tubeze nkaho tugiye no kubyuka se weho na Jojo ko mubyibushye ngo biba byoroshera Nyina ngo biba byoroshye ni nko kubona ikamyo yakandagiye akavati. Se Jojo ubwire ko biba byari bimeze. Wewe bivuga ahubwo byihorera. Uyu shamane yanjye. Nicujije n'icyatumye ahubwo murana. Ntabyo. Niba yaricujije n'icyatumye ahura nanjye. None anyikuraho mu bice. Si uko namuryohereje akaba ari kunca. Uryohereza ndese. Wowe. None se nimba atari njye ubwo abangendamba ziki. Buri wese aregawa n'igihe. Noneho ubu mufite abagufite izi. Bikamubabaza. Ngewe se ngewe mba mufiteze inyungu cyangwa we none nyine wowe uri kuvuga uti nta kintu ajya kumarira muri zira gahunda ubundi mukundira iki twese cyamberega ni kofi nakundi kofi twese arabivuza bishyize hanze ngo bakundi kofi twese turi mu kazi arabindwe twese turi mu kazi twese tuba twuzuye amazi urumva uba wagira ngo ni nk'ahari nyabarongo yimukiye aho ngaho urumva ari njyewe ni imbaraga bintwara nawe ni imbaraga bimutwara urabona ko nawe ari munini aho bagiye kintu namusaba nimba nkunda nabanza agabanyume umubyibuho uko nge sineze kunanuka urumva nge sineze kunanuka ubwo naje gusanga ari taye yanjye ariko meze ntazananuka we nananuke tube couple nziza
couple y'umuntu uhita ukatira delfines arya arya warumba ari kukubwira ngo couple yande nande couple ntago yaba couple ya couple se nyemba couple ya umaje kunyihakana ntago mari none se rega nubona zongera nyikurureho mudahari ubu mama ari kubivuga no kubera ari itangaza makuru ngiye nkwikuraho kandi ngiyewe nkunda ariko akubwiye yuko ngo akundi kofi yawe aha aha icyo nacyo savuze ngo akundi kofi yanjye none se akundi kofi yanjye sibyo ubu ngubu ubaha usibye telefone mfite imbere n'inyuma nta kindi kintu mfite cyitwirufaranga sibyo kandi we urebye mu mifuka ye harimo amafaranga dore n'impamvu afite aha rata amafaranga yibika he I'm going to go to the taxi. I'm going to go to the coffee. Akareka kwirwa arunyanyuruka inyoma. Nese tuvuge ko ari jojo wenyine kubwiye yuko ibyo bintu tajye bishoboka. None se Delphine nayo ugeze wumva avuga ngo ntago mbishoboye. Si ubundi muzakora ubukwe ryari none katuve none reka tuve kuko ehe tugiye. Yo na Delphine. Tuzakora ubukwe vuba ubu si turi mu kwa gatanu harya. I'm going to go to the house. I'm going to go to the phone. Reka dusoreza hanga gira no ikintu ubwira Delphine kugira ngo no ubyemere genda nafata mikoro hanyuma mvuge nti
Delfina kuko nge Delfina ndamukunda n'umutima wanjye wose. Delfina arakubeshe nanga gukunda. Bakundwa n'iminsi. Delfina ndagukunda n'umutima wanjye wose. Arakubeshya. Nzaguha ibintu byose ushaka. Nzakubyarira abana. Umucinyuma. Urumva? Umucinyuma cyangwa wowe wowe ngo ningu cyamurira ikibazo. Warangiza ukaneza itangaza makuru. Ndagukunda Delfina n'umutima wanjye wose. Uyu nguyu ni icyaka. Ni icyaka gusa nuza nyirukanka inyuma andatishaho n'imitungo. Urumva? Delfina ndagukunda n'umutima wanjye wose wose wose. Urakoze cyane kugira icyo ubwira Delfina. Jojo, hari icyo wavuga kugira dusoze? Icyo navuga njyewe nabwira Delfina. Fisi aramubeshya nanga mukunda. Nanga mukunda abera gatoye. Mu kandi kanya ngo sheri shushu, kandi kanya ngo ubukwe ngo ibiki n'ibiki, ariko nta na kimwe gihari. Kandi akakwitashe. Niyo bana abana n'ubundi bizakomeza amuca inyuma. Umvira wabyumvise gusenya wabyumvise gusenya ibingibi rero nibyo bya bya bindi bantu bugambaho kanyumvira kagatanye no kunyuba mwari ntangiye gusakuza aho utanye no kunyuba bitarangira mu rwanyu reka mufate iyo myanzuro nyine utahe uri muntu vura aratahuka ko ndikubona byahakaza ntabwo mwataba mu modoke nge sutara yewe reka nkubwire sibyo umukobwa afite ikibazo mu mutwe kane mwitegereje neza mbese wakibona cyangwa se uzanakibona simorana uzakibona kuzaza tugasankura amerekaje kwa muganga ari wowe ahubwo se ejo ahubwo ejo umva rata nge ndasaba abantu kuko ntabwo ari nge wakubwiye ngo wizane hano uje gufata amakuru nawe udashinzwe urukumva ndasaba abantu bose bankunda abantu mwese munkunda rwose yaba abanyarwanda yaba n'abari hanze y'u Rwanda rwose bambabarire bajye kuri channel yanjye yitwa Fisi TV official bakore subscribe Imana ibaho umugisha kandi ndabakunda mwese cyane kandi nkunda na perezida wacu n'abamugize nako n'aba abamufasha kuyobora. Urakoze cyane Fisi. Jojo nawe wakoze cyane. Ni kwisanga TV kora subscribe aho utari wayikora buri munsi tugenda tukugezaho ibiganiro bitandukanye. Yewe wakoze.